Nyuma y'uko imikoranire y'ibijyanye n'iterambere hagati y'u Rwanda n'Ububirigi bihagaze muri kano kanya, Ububirigi busubije nabwo u Rwanda. U Rwanda rwari rwanditse iretere rwandika ko imikoranire yose bihagaze, nabibabwiye, ku buryo hari amafaranga cyangwa se yari inkunga yageraga hafi kuri miliyoni hafi 130 na cyangwa se 100, n'abazi gukora imibare namwe mumbwire, muteranye mu bintu by'amayero n'amanyarwanda, izo miliyari zigera mu 100 na z'amanyarwanda zitakikoreshejwe mu mushinga wo guteza imbere ibikorwa by'u Rwanda. Ariko nanone Ububirigi nabwo bukimara kubona iryo tangazo ry'uko u Rwanda ruhagaritse imikoranire, Ububirigi nabwo ntabwo butinze, buhise busubiza u Rwanda. Nibyo tugiye kurebera hamwe. Ese Ububirigi busubije iki u Rwanda? Ese ubundi bihagaze gute? Nanone nituva aho ngaho uze kureba ikiri bukurikira nyuma y'iyi nkuru yo kureba ibyo Ububirigi busubije u Rwanda, haraza gukurikiraho ibyo General de Brigade w'u Burundi Gaspard atangaje, anyomoza cyangwa se agaragaza ukuri kwa nyako ko ibiri kuvugwa ku basirikare b'u Burundi atari byo. Ubwo nabyo uze kuba uri hafi ubikurikirane. Reka tubanze turebe urwandiko cyangwa se ibisubijwe leta y'u Rwanda bisubijwe n'Ububirigi. Turaza no kugenda tugaruka ku tundi tuntu turi kubera muri Kivu y'Amajyepfo. Maxime Prevo abinyujije ku rukuta rwe rwa X cyangwa se rwa Twitter, uyu niwe wungirije Premier Minisitiri w'Ububirigi, ndetse uyu nguyu ni nawe Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'ubundi w'Ububirigi. Akimara kubona runo rwandiko u Rwanda rwanditse ruvuga ko ruhagaritse imikoranire, yasubije u Rwanda nawe muri aya magambo. Yanditse ati: "Ibyo u Rwanda ati twabibonye rwose, tugese dushyigikiye cyangwa se twamaze kwemera umwanzuro u Rwanda rwafashe wo guhagarika imikoranire y'ibyerekeranye n'iterambere na gahunda zose rwari rufitanye n'igihugu cy'Ububirigi cyacu." Bubirigi bwakomeje nanone buvuga ngo gusa nanone dukurikije ukuntu u Rwanda rwagiye rurenga ku mategeko, rukabangamira ubusugire bw'igihugu cya Kongo, ndetse u Rwanda ntirunagendere ku mategeko mpuzamahanga y'Umuryango w'Abibumbye cyangwa se n'umuryango wa UN cyangwa se gahunda ya UN, u Rwanda ntiruyigendereho, rukica amategeko mpuzamahanga. Ndetse Ububirigi bukomeza hasi buvuga ngo ku bw'iyo mpamvu, kuba u Rwanda rwaragiye rukora ibyo byose, ati n'ubundi twebwe twagerageje kugaragaza cyangwa se kwerekana ko u Rwanda ibyo rukora atari byo muri ibyo byose. Ati ndetse natwe Ububirigi ubwacu twari tukiri kugenzura, kubera ko u Rwanda rwakoze ibi byose, kujya muri Kongo, u Rwanda rukangiza ubusugire bw'igihugu cya Kongo cyangwa se bukabangamira, ndetse u Rwanda rukarenga ku mategeko y'ibihugu by'Umuryango w'Abibumbye. Ati natwe ubwacu Ububirigi twari turi mu nzira, turi kwiga neza ku byerekeranye ubundi n'iyi mikoranire yacu n'u Rwanda, ku buryo natwe mbega ubona ko ku buryo byashoboraga kuzatuyobora ku gisubizo n'ubundi natwe Ububirigi kuba twahagarika ino mikoranire. Atari ko u Rwanda rwahise rubyikorera cyangwa se rwabyihutishije. Mbega ubona ko Ububirigi buvuga ko nabwo ubwarwo rwari ruri mu nzira, Ububirigi bwari buri kwiga bugenzura neza ingamba n'ibihano cyangwa se Ububirigi bwafatira u Rwanda, atari ko ntacyo.